Ndi Papa Sava. Muri aho babyeyi icare hariya, icare mva hejuru ariko. Babyeyi nayinje mbagana ngira ngo mbasabe muri serivisi muri zimwe mukora. Muri serivisi muri zimwe mukora hano. Ko waje utahamagaye? Ko waje utahamagaye? Nyine iki? Kubera ko byari ibintu byihutirwa navuze nti reka nigira inama yo kuza, wenda ndahabasanga mu nyakire. Bakubwiye ko batwitura hejuru? Nta email yanjye uzi? Oya. None ninde wakurangira? Ni nimero za telefone nabonye. Nimero za telefone ni iki kikugenza? Mubyeyi rero, ubusanzwe ndi umupasitori. Buri kuri kizima uje guhanganisha n'abami babiri, uje gukeza abami babiri hano? Oya. None pasiteri ari ukazamura n'urwo rumwe ngo umupasiteri. Nabakeza bombi rwose. Keza bombi. Ari wambona mu rusengero. Ariko bambwiye ko mushoboye mubyeyi. Shoboye. Turashoboye nyine. Niyo mpamvu waje hano. Ariko urwo ruzina ngo pasiteri sinongere kurwumva. Urukunyumva? Sinongeye kumva urwo ruzina ngo pasiteri. Yego. Kabivuga nta no kudidimanga. Ngo hano pasiteri. Ngo umvumbure ibyo bikuzanye. Ubundi ukivuga ngo pasiteri uba utangiye kubizambya. Nyine urabona uko ngana uku nguku. Waje kwivuza umubyibuho se? Oya. None uko ungana iki? Imyaka umubyibuho w'iki? Nyine narashakishije, ndashakisha, ubu nahereye nkiri muto rwose nshakisha. Ndakumva, komeza. Pe ntako ntagize, ariko rwose ubukire bwaranze. Ubu ubukire urabona rero imyaka ngezemo rwose ubu ngubu ubukire rwose nashakishije kuva nkiri muto ntabwo naba nkibugezeho. Ndaje rero ngo mfashe, bambwiye ko mushoboye rwose, ube wamfasha umpe ubukire. Mwese ndagufasha gushaka gukeza abami babiri cyangwa urava aho wari uri uze hano? Oya, aho narindi kandi ndi umukozi w'Imana ndi. None nge ndi umukozi w'iki? Nge ndi umukozi w'iki? Namwe birasa nabyo ababyeyi. None ushaka iki? Nyine urabona mu rusengero baratura pe. Ndabizi. Abakristo baritanga pe, baratura ndetse rwose amafaranga ahagije. Ubwo rero nakomeje mvuga nti reka mbe wenda nihisha hano mu rusengero ariho nshakira ubukire, niho nzabukura. None ko waje kubushakira hano kandi wowe uri kubushakira mu rusengero? Urumva ntaho mpurira n'amafaranga. Ntaho pe. Mfite abadiyakoni n'umuyobozi wabo pe, barakanira ku buryo barayabara. Barayabara ntibibagirwe n'igiceri. Kugira ngo rero mbe nanafataho n'igiceri kimwe ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka pe. None ugushaka nagira ngo bandogere. Tujyana gicucu. Nje ndaruga. He? Ntabwo nje nanga umuti ntabwo nduga. Umupfumu n'abarozi bahurira he kuri igicucu ubu? No mu rusengero urimo sinzi ukuntu rwishemo. Nje ndaruga. Nyine nagira ngo si ukubaruka ngo bapfe. Ni ukubaruka ngo bigende bite? Nyine nagira ngo bahe umuti noneho babe baba nk'ibihwinini. Ariko kuri njyewe gusa bambeho ibihwinini, noneho nibajya kubara njyewe nzajye ngenda nkoremo nsigemo nka 1/4. Noneho nibayabara babona ariyo batuye ayandi nayajabuyemo. Ufite amafaranga? Bitunganye nayabona. Mba mugabo. Karame. Kugira abo bantu baroge ndakumbaye imiti nge ntago ndoga. Urwo rujambo nongeye no kurukoresha ukumva? Ndakumva mubyeyi. Ubwawe wowe ndabanza ngukumvate. Kunkumvata. Kunkumvata se ni ibiki mubyeyi? Ye kukubatiza. Narabatijwe. Narabatijwe pe. Waba pasiteri utarabatijwe se? Mva ubera urucucu. Ugiye kunyobora mu kazi kanjye. Narabatijwe mubyeyi. Wajana uzi ukuntu ndi bukuvure? He? Uzi uburyo nkoramo? Oya, oya. Kumba kukubatiza ukaza muri gakondo. Urukumva? Kugira umuti ukugereho. Nabo bantu bibagereho. Urukunyumva? Kumba kukubatiza ukaza muri gakondo ukava mu byo wari urimo. Uranyumva? Ndabijyamo byombi. Urabijyamo. Ukuntu uri gukomvata bigenda. Urukunyumva? Ndakumva mubyeyi. Ndagukubita inkoni 100. Mubyeyi, inkoni 100 kandi? Pe. Inkoni 100 kuri aya mabuno yanjye rwose, aya mabuno yatema pe. Sinzi ko nazongera no kwicara, byaba birangiye. Waje gushaka ubukire cyangwa ntabwo waje gushaka? Naje gushaka ubukire. Niba utemeye inkoni 100 haguruka ugende. Mubyeyi. Urukunyumva? Imbere mfite abantu benshi ndi bukorere uyu munsi. Uragenda cyangwa uraguma hano ukubita izo nkoni 100? Mubyeyi. Rwose inkoni 100, inkoni zamba pe. Inkoni 100 uzimpondaguye no muri iyi myaka yanjye aya mabuno yashiraho pe. Basi kugira amafaranga muri iyo myaka yawe. Basi reka mbabwire babyeyi. Basi gira 20, inkoni 20. Inkoni 20. Ufite amafaranga urampa 1.5 miliyoni. Nizere ko utari butake ku nkoni ngo utake no ku mafaranga. Urukunyumva? Reka mubwire. Ntabwo nayabona pe. Sundi waje gushaka umuti cyangwa waje guhangana nanjye? Haguruka ugende. Ntabwo nahangana. Haguruka uve hano ugende. Ntabwo twahangana. Va hano ugende niba utari bubikore. Babase cururuka mubyeyi. Ushaka guhangana nanjye? Oya mubyeyi. Aho kuki umwifata ukumva? Reba ingo warenze. Reba abaganga bose warenze ukumva? Ukanza kuki musuzugura akazi k'umuntu? Nimwe mushoboye babyeyi. None kuki umuntu agutegeka ibintu ntubikore? Waje guharira nanjye. Urugukatuza hano ni ubugoro. Ubu ni ubugoro ndi gutanga. Reka ni ibirayi se ibijumba. Reka twumvikane mubyeyi. Urayatanga ntabwo yatanga? Nabona 300 bitunganye. Haguruka ntabwo ndi bwongeye kuvugana nawe. Haguruka ugende. Urukunyumva? Haguruka uve hano ugende. Sohoka. Uracyari muri magana. Mubyeyi mwamfashije. Iyo miti ndi gutanga se ni meravumba hariya. He? Mubyeyi. Kumusuzugura abantu. Ni ibibabi by'ibishyimbo agiye gusoroma nkaguhereza. Mubyeyi. Ha mubyeyi. Vuga mubyeyi uri kuzuza ibyo ndi kukubwira. Uratanga 1.5 miliyoni. Ujya windebana amaso y'imbabazi ngiye ntago mvura amaso. Uratanga 1.5 miliyoni cyangwa urahaguruka ugende. Ntabwo nayibona mubyeyi. Ntabwo wayibona. Haguruka ugende rero. Ibi byose ngiye kubisiba. Kandi nongera gusiba ntabwo nibwo kwandika. Basi miliyoni biramutse bitunganye miliyoni ndayemeye. Miliyoni. Noneho ikijyanye no kugukomvata, ngomba kugukomvata ahantu hahurira abantu benshi, hari abantu benshi kugira ngo umuti ukore. Ukunyumva? Ukankubitira ahantu hari abantu benshi. Ahantu hari abantu benshi niho ngomba kugukubitira, niho gukomvata bikora. Nibwo ugomba kuza muri data zacu. Ese mubyeyi, ahantu hari abantu benshi ko ntahabura abakristo banjye. Ufite ubwoba bw'abakristo? Reka nkorohereze. Reka nzakubitire kuri stade. Kugira wemere ko ndi umwana mwiza, ndi n'umubyeyi mwiza, reka nzakubitire kuri stade. Sibyo? Kuri stade? Kuri stade naho ko baba bahari baje kureba wenda umupira. Umupira aho nta kibazo. None reka ndeke kukugura ko nakutangoye wambere umukiriya mwiza, reka nzakubitire muri gare. Sibyo? Baba batega naho pe. Abakristo naho baba bari guteka bagenda, ntago habura n'umumbora. Kugurana bimeze bite? Haguruka utane ubwo faranga bwawe ukomezanye. Basi reka tujye inama. Njye nawe tujye inama. Ugiye kunyigisha n'ibyo gukora. Naringize igitekerezo. Wowe nyine kingezeho numva uko kireze. Naho ntabwo wangira inama. Yego mubyeyi. Mbwira. Urabona kwa Papa Sava kuwa gatatu nta bantu benshi baba bahari. Kwa Papa Sava kuwa gatatu nta bantu benshi baba bahari, uhazaba ariho nkubitira. Kuwa gatatu uretse. Kuwa gatatu kwa Papa Sava sangahe? Mu gihe uri kumva uzawitegura. Isaha mwama ababyeyi. Papa Sava. Amafaranga urafite cyangwa urayama kuri telefone? Miliyoni ndayemeye n'ibitungana. Saa 5 dure kwa Papa Sava. Ubu uri kwinjiramo neza. Aya ariko nawe urimo urashyiramo n'ubugome. Aho ugeze kuri 40 ndacyakomvata. Ariko ndimbati ibi bintu biba bikomeye. Uzi kugukura hariya mu gipasiteri ukaza muri gakondo. Ya 40. Saba network. 40. Saba network uri kubyumva? Undi kugukomvata. Reka network ize. Reka network ijye. Oyi, uko ndi gutinda niko biri kugenda gake. Ongera. Bimaze kuba. Oya ariko umva hatungi. Na Manudi. Nimukaza kwivanga mu bintu by'abantu, ninjye wamubwiye ngo nkubite. Ninjye wamubwiye. Ariko se nimwave mu kivanga, aho se murivanga mu byacu mushaka. Nese aragukubita. Nimubyihorere. Nta kibazo dufite. Hanyuma se twe ugize icyo uba ntabwo twabisobanura. Ntacyo mba. Akomeza dini ntacyo mba, ibyo turi gukora turabizi. Ibyo turi gukora turabizi. Ongera rata, komeza uyitinza. Ariko sabe have. Have ariko. Noneho igiyemo neza we. Umuntu hano umuntu ari hano turi gukompa. None se umva uyu ni umuntu uri gukubita ni umuvovo niki? Ndimba. None se uri izi nkoni n'izi wakibure ubundi mubona we ko kiri kuvanga ngo bakidiye. Umva. Ndekere nigendere ndimba ngende. Oya. Mwabyumvise. Komva. Ngo umva reka nkwereke. Komva. Giruta here inyuma. Komva muga. Komva. Zibaye zingahe? Umva. Vodu komva. Ndimba. Ubundi mu byukuri. Network azongeye gutangira. Ariko uzi ko nubwo yaba gutangira. Atunge. Wajya ukajya mu mirimo yawe urashaka. Ubu tugiye gusubira kuri rimwe. Hari ikibazo njye nagutabaje. Ndimba. Nigeze ngutabaza. Wari uzi ko nubwo byaba ari intego hari babizira. Nta ntego ibyo dukora turabizi. Sinagutabaje jya ku cyokezo cyawe. Niturangiza wenda turaguha n'icyashara. Ariko duha amahoro. Shenzi wa noma hondagura. Ukuntu bigenze zibari hano ntabwo tuzibara. Bahagaze hano ntabwo tuzibara. Ziriya zose zipfuye ubusa. Oya ariko nawe. Nanjye se none nanjye ko ntiyobora. Oya. Nanjye mfite abo nkorera. Muga komvata birangire. Ubwo ziriya turacyari kuri 15. Ahubwo reka nkwereke noneho. Zikubitira umufiririzo turebe. Umufiririzo. Buretse zibaye zingahe? 17. Kuko za zindi za mbere ntabwo twazibaza. Zibaye zingahe? Gusa iyi nkoni irazigezamo. Buretse mfatire tuwanga. Utanyicira umugabo wawe mugabo umva Marigo ariko nka Masava kugira amagambo yakurenze ubu wirukansa ujya guhuruza Marigarita ni igiki cyabaye. Ariko ndimba warasaze ngo nta cyabaye nta cyabaye ugaramye bari kuguhondagura. Uzamara kukumugaza sijya uzasigara urushya. Mpereza ntiwongere kumugaza. Ndimba nyimereze. Marigarita reka ibyo turimo turabizi. Marigarita ibyo turimo turabizi. Umva komvata rata komvata. Ndimba bagukubita bakubaze habaye iki? Iyo nkona ariko komvata. Henda mukubite. Uzagenda ariko ndimba ubundi ubu ngubu ibira ni ibiki uri guhamura. Hangane rata tugeze igeze nko kuri 70. Ariko se wamenye ibintu kidahita icara hasi nawe jya kidahita umusazi n'ukuri kw'Imana Pasava yaramwicishije inkoni hano yamukubise yewe sanza akubita akajya avuga ngo nakomvata ese gukomvata ni ibiki wamugana? Ese kwa bakomvata amashini bakomvata umuntu nta kibazo ariko nta kibazo kandi nsabe nawe bakubanurije ikibazo mufite ni ikihe mu gituma muza kurwana hano? Nta kibazo yari amasezerano. Papa Sava njye nta kibazo mfite. Ntacyo. Wari uri mu biki se kuki kubitira abantu hano mugasakuza? Muba munyicira service. Oya reka mbivuge. Njyewe ubundi urikunyumva njye nsanzwe ndi umupfumu. Ntangira imiti uretse njye ntanga imiti urumva ntanga imiti nkivurira abantu he kugira nibone amafaranga. Njye nashinze akantu nubwo amafaranga nyabona ntabwo ari byo mbangamije kugira ngo abantu bihishe ahantu bari bajye bagaragara mbereke yuko abantu mubana nabo atari bo muri kumwe nabo. Hanyuma uretse wowe ni ibiki byawe? Ninde muntu uguha uburenganzira ngo uze ngo ukubitirwe aha ngaha uboroge? Ubu bakwishe ntabwo ari njye bafunga. Ntabwo nari gupfa ariko. Weke? Nta rupfu. Hanyuma induru wateraga se? Nta bakiriya barimo hano? Nababaraga. Ariko hanyuma kubabara ntabwo ari byo bivamo gupfa. Byarangiye. Hanyuma se waba wihanangiriza. Wese Papa Sava. Ndimbati si pasteur. Ansanga hano nari nibere ngashaka umuti ngo kwica abadiakoni ngo kwiyongo ngo babara amaturo ngo bagire ibihwihwi ngo bajye ngo bayatwara. Niyo mpamvu nafashe umwanzuro ndavuga reka mukubite nta byo kumukumbata nta kinyuzaga akanyaho nta kubica biri bagira ibihwihwi ngo amaturo ngo ajye afatamo ngo 3 bya 4. Ngo bo ngo bafate ngo niba ari birindwi bya kangahe. Aba uyagira aba nyine ngo abagire ngo ibicu. Batwice ngo batye. Ngo mwebwe ngo amaturo mujye mubara yaragiye gukura amayi. Munyuzaga akanyafu. Uretse wowe byari iki? Gupfa nta birimo, hari iki? Byari birimo. Ngaho tubwira ibyari birimo. Urabona? Urabona imyaka tugezemo Papa Sava. Dushakishije ubukire turabubura. Uyu rero bari bamundangiyemo nk'umuntu ngo utanga ubukire. Sha urabubonye kabisa. Muhe n'ubundi uretse ariko sa tubwire nawe. Ufite umunwa w'inka. Utanga ubukire. Utanga umuti abantu nyine bakaba batera imbere. Imyaka rero urabona tugezemo igihe twashakirije ubukire bwo bwasaga n'ubwayoyotse. Ubwo rero naje kumugisha inama, mugishije inama nibwo nyine yampaye kondisiyo. Kondisiyo rero ndazemera. Ariko nuko ageze agashyiramo ubugome. Uti wamunyuzaga akanyafu. Wamunyuzaga akanyafu. Iyo ni imico. None se koko ndimba. None se icyo mwapatanya gusa ni akanyafu nta bindi. Oya, agomba no kunyishyura ahubwo. Nguki? Hejuru y'umuntu umukubisarana kwishyura. Ariko so umukozi w'Imana we pasiteri utinyuka akajya gupfumaguza kugira ngo akundaroge abandi bakozi b'Imana, abadiyakoni, abakira amaturo, ubwo uwo ni umukozi w'Imana nyabaki. Mukubite nushaka umwica. Ahubwo nanyishyura. Oya kumukubita byarangiye. Imba yamereze nigende. Yamereze nigende ntabwo nongera kumukubita. Rwase birakoze. Reka turebe. Uyu muntu tugomba kumuca mu itorero. Sinuko byabihagije byonyine, ntabwo bihagije byonyine. Ahubwo bamujyana mu buyobozi. Ariko ubuyobozi tuzatujyana n'ibintu by'ibigoryi nk'ibi ngibi. Hako namwe ni mubara ubuyobozi mujye mwumva ko ari abantu biyubashye. Umuntu azana ubucuca, azana ubumara, azana iki, reka birangirira. Urumva wowe nta ibyo ukora ntabwo ari byo. Nawe si byo. Noneho rero ahubwo Marigare mpamagarira bari abantu bose bari muri komite y'itorero. Ndahari. Duca umugome. Reka duca umugome, nta rusengero uzagarukamo, nta uzongera kubwiriza. Ndembo uri umugabo wanjye ariko hoshi.